Ubwo rero mu 1994 urugamba rurarangiye, ntangiye gushaka kwiryoshya nk'abandi basore. Ntangiye kujya gutereta. Mu gutereta nashoboye kubona akamoto nakuye muri garaje rya gendarme, akamoto baterateranyije karashaje. Mwafande wari uhari arakansukumira, nta kintu nari mfite nanjye. Aka kamoto wagendaga kilometero kimwe ugahagarara, sinzi utuntu kapfaga, kagasurasura, kakikoroza. Ntabwo ari moto kandi kakusize ibivuta. Ababyibuka, abakiri bato, ntabwo wenda mubibona mu Rwanda, ntabwo wabibona ibyo. Twebwe niko byari bimeze, moto ikagusiga ibivuta ku maguru, ukagera rimwe ukabanza ukambara ipantaro hejuru y'iyindi, iyo iri bugusiga amavuta niyo uri bukuremo ugeze aho ujya gutereta. Noneho njyana n'undi mutipe w'inshuti yanjye, ubu nawe yarakuze, yarakomeye, ubu ni umu lieutenant colonel. Ndamubwira: "Rero wowe nitugerayo uraza kwinyabye, nigende nsezera, nibura ntangiye ibyo gusezera, winyabye ugende ugategure, ugashyira ahantu hamanuka," kuko twaragashituraga, ugakubita, ugakubita, ukaba wanarara aho ngaho itaka, ukubita umugeri, ukubita umugeri, ikanga ikararaho, akabwo ikunda, akabwo yanga. Rero ngaho umanuka ujya ahantu hacuramye. Noneho njyewe nse nuganira n'umukunzi, manuka noneho mugereho, mpite gusukuma yake, nitereho tugende. Umukobwa ko twamanutse tuganira, nkajya nshaka kumusezera ngo asubireyo, akanga akankurikira. Gira nkaganira, ntabwo rero ntacyo, ubwo butaha nta kibazo, reka tube tumanukana, ntacyo nkora. Ewe we, nshaka kumucisha hirya, ndavuga ni wa mutipe nawe araza kumbura, birancanga neza neza. Ngeze aho ndagenda n'isoni nyinshi, ndagendera kuri ka kamoto, ntabwo ntabwo nagumye aho ngaho mu rugo, bigenda biranshobora pe. Mwica ijisho kugira ngo wenda arebe ko ari we wagasukuma ubwe, wenda mujijishe, reka da, biranga. Ko byatewe mwana, uzi icyo twakoze? Sinaramusukumye, musukumye yanga kwaka, moto yari yatwumvise, sukuma yanga kwaka, nyiruka. Noneho ndavuga ni umukobwa araza kuvuga ko nta n'intege mfite, kuko narayisukumye ahamanuka iraharenga, haradukuriye. None hasamo akantu gashaka kugira kadaterera ariko gatambitse, ndasukuma cyane, none nkagira ngo n'umukobwa abone ko ndi n'umuntu w'umugabo ufite intege. Noneho biva mu gushaka kugaragaza ikintu najemo, ahubwo gushaka kugaragaza intege. Ndasukuma, ndasukuma, moto twarinze turenga ubu, dufata agace kamwe tuvarenga, kandi umukobwa turinda turenga, tubona yagize n'ukuboko, yagize gutya, ariko ntiyabonye ngira ngo twamubonye, arashoberwa, arumirwa. Natinye gusubirayo, nanze gusubirayo, guseba ukajya kongera ugatereta muri ubwo buryo, aya nanze.